pirate abahungu ntago yagutinya tubwiza ukuri barantinya barantinya cyane nk'umuntu mugufi urumva niba mfite metero 192 nk'umuhungu upima metero 167 na kintu twavugana n'ufite 175 na kintu twavugana bo baba banshaka urumva bashaka ko dukunda ariko ntago byakunda ku ruhande rwawe cyangwa ku ruhande rwabo n'urwanjye mba numva ubundi umuntu twakundana ari umuntu upima nka metero 185 yego kuko umuntu uri munsi yaho ngaho nta kintu yaza mbaza Pierrette uziko mfite 165 nta kintu twavuga yakoze iki akimbona avuye mu modoka arashiduka aho kugira santima ngo azigirire copine wiwe azigirirangiye mbona ni njyewe yishimiye cyane noneho mbonye yishimye ngerageza nko gusa nkaho ntagaragaza ko yanyishimiye ahita asuhuza sheri we ariko amusuhuza nk'umunota ahita aza ahubwo aba ari njye ahobera cyane aramubera ari mbona arishimye mbona arahindutse ahita mubaza yitwaga uwo mukobwa ntabwo namuvuga izina we yagiye muri amerika ahita avuga izina rye arambwira ati bite turi inshuti yanjye turigana tumaranye gutyo nyine ati nanjye namukunze birangiye ubwo bari bafite gahunda yo gusohoka njye nari nyambaye iniforume ndavuga rero kuko mwebwe musohotse reka njye mu rugo mutipati woya reka tujyane ndavuga ntabwo byashoboka mbona ntabwo byakiriye nyine ko nsubira mu rugo ndabwira reka tuzasohoka undi munsi nabiteguye noneho kumbe kwa kugenda basohotse afata telefone ya copine wiwe arebamo nimero yanjye abahungu ni abana beza arahamagara nijoro ampamagaye reka yenda nkoreshe nk'irindi zina yenda mvuge nka Claude arahamagara ati nitwa Claude Claude wari runaka ati tiyego bite kumpamagaye ati nagukunze ndabwira ntabwo bishoboka gute nkunda ufite copine ati ni ukuri ko imana nubwo mukunda tumaranye igihe ariko nakubonye numva ni wowe nshatse numva ni wowe nishimiye atura umukobwa mwiza ndamubwira se gute umbwira ngo ndi umukobwa mwiza kandi na sheri wawe nanjye iyo mubona mba mbona ari mwiza reka mvuge nda nk'izina Diane ndamubwira ni Diane iyo mubona mba mbona ari umukobwa mwiza ndamubwira ati oya yari mwiza ku giti ku ruhande rwanjye ntarakubona ubu ngubu nakubonye we yagiye ku ruhande hari n'igihe yazaga ahubwo ndi no muri classe nkumva ngo umuntu yageze mu kigo nabaza sekirita ati ni umusirikare waje nabonye imodoka ya gisirikare pari namuhamagara ati mva byari byanze nje mu kazi ndavuga nibura ndaza kubwira master akume nk'isegonda rimwe tuvugane yakoraga igisirikare ni umujepe ikibi cyo yandijije amarira mu buzima nawe ubwe ndanabimubwira ndavuga ati amarira wandijije ntabwo nigeze nyariya mu buzima naba mubyara ntabwo yigeze ayandiza icyo gihe yandijije amarira ameze gute urumva twapanze gukora ubukwe aza avugana n'umubyeyi urumva niba wavuganye n'umubyeyi akakubwira ati ni miliyoni mukavuga n'inkwana akakubwira ati ni miliyoni uzampa n'igice sibyo ukamubwira umunsi uzaza akakwitegura yateguye n'abantu ku munota wa nyuma ukamubwira ko utakije urumva ibyo bintu wabyakira gute umubyeyi yikokoye buri kimwe cyose ku murongo n'abantu baje si urumva batarafashe nk'umusazi cyane bafashe nk'umusazi bavuga ati wa mukobwa we ufite icyo kibazo uri kurukanzwa n'iki kubera icyo badukoreye ibi bintu noneho nanamuhamagara pe telefone akayitaho na mama yamuhamagara telefone akayitaho akavuga ngo ikire ngo yagize akazi kenshi ngo bosi we ibintu byinshi umva ni cyo kintu yakoze mu buzima numva kirambabaje byatari urabona turimo tuzana urabona uriya muntu yavugije honi ngira ngo ni undi muntu usanzwe yenda ushobora kuba nzi ariko uriya turaziranye none urumva yasabye nimero nawe ifite telefone zombi ndavuga ntabwo ari izanjye ntuzi uriya muntu turi kumwe ati ko ngo ushaka muri wikendi nakubona gute ndavuga oke mpereza andika nimero muri kariya gatelefone tujya gutandukana araza kuyima urabona ko yayanditse ku gapapuro arayima ubonye ko nageze hano nkayica ntabwo ari we wenyine hari n'uwo nyandika muri telefone tukamara gutandukana nkayanagura kuva uriya muntu yakora biriya bintu ikintu cyitwa urukundo cyamvuyemo niyo umuntu aba abimbwira mba numva ari nko gukina mba numva ntazi ibintu ambwira kuko ntabwo binza mu ngo bifa nicare numve ngo bingiyemo
umwana w'umujepe ko yakwangije yambabaje bya tabi yarangengereje mu bwonko ngira ngo nawe niyo mpamvu yagiye gushaka bidakunda ntabwo ababaza umuntu gutyo ngo nawe nukora ibintu bikunde kuko nawe ntekereza bimaze gupfa kabiri abipanga nawe bikaka buse ubu ngubu uracyamutekereza nibura nta nimero ye ariko nibura ari ikigera singenda namutekereza mu minsi hari igihe kigeze kujya ndamurota mbona yaje nyine ndamurota mbona ishusho ye yaje mpita nkanguka nkangukira hejuru ndavuga si uyu muntu ko tutakivugana gute aje mu nzozi nsabimana ngo izamunyibagize na nimero ze ihanagure mu mutwe n'ikitwi ikintu cyose yampaye kiriho nk'ifoto naratwitse ibindi ndabica nk'uko wabonye naciye nzira ndabicagagura gutya kiraho ikibiriti ndatwika n'amagifuti yagiye ama menshi amwe narayatanze imyenda imwe ndayitanga nicyo kintu rwose naragitanze naragitanze kugira ngo ntazongera kukireba njye mwibuka ikintu cyose cyatuma mwibuka nagikuye mu maso yanjye murakaza neza muri Ariera Motel iyo bavuze umujyi wa Rubavu abahanga bumva Ariera Motel muri Ariera Motel niho honyine umukiriya aryama mu mahumbezi y'ikiyaga cya Kivu muri Ariera Motel ni nk'umudugudu kuko umuntu abona byose atavuye aho ari dufite amacumbi meza by'akarusho abaraye hano tubaha na breakfast mu gitondo dufite ibyo kurya byiza kotsi inkoko nziza kotsi ifi nziza tugira n'amafiriti n'inyama y'igiti byose biba ari byiza biraryoshye ni karibu ikindi kandi umukiriya waje muri niyo Ariera Motel akoresha wifi y'ubuntu uwaje muri Ariera Motel hehe n'amavunane tubafitiye na massage ababikora neza ni karibu bantu mwese muza ku mazi ntacyo muba mubonye mutageze muri niyo Ariera Motel ya reka tubasuze cyane bakunzi ba Irisa TV nitwa Protein Barushimana turabashimira ko mukomeje gukora subscribe like share ndetse na comment ibi bitwereka ko ibiganiro byacu bikunda niyo mpamvu rero natwe dusige dushiramo imbaraga zidasanzwe kugira ngo dukore ibyo tudashaka ahubwo mwe mushaka muri make twabaye abagaragu banyu uyu munsi rero twabazaniye umukobwa ngira ngo muramubona afite umwihariko wo kuba ari we mukobwa wa mbere muremure mu Rwanda uyu mukobwa afite ibigwi byinshi yakinnye muri APL basketball mbese muri entertainment cyane cyane mu myidagaduro muri sport ni umukobwa uzwi akaba ariyo mpamvu rero tugiye kumusaba gutangira yibwira abadukurikiye kugira ngo tugane tuziranye tugwahe ikaze kuri Irisa TV murakoze cyane amazina nitwa Uwize Pierrette ndi umukobwa upima 1.92 mfite ibiro 75 upima metero na santimetero 92 ku biro byanjye 75 ku biro byanjye 75 buse ubutekereza ko mu Rwanda we imyaka wenda singombwa kwirirwa tuyibaza kubera ko ngo kubaza umukobwa imyaka ye ntabwo ari ikinyabupfura mu muco nyarwanda ku myaka yawe utekereza ko hari uwo munganya imyaka waba ukuta mu burebure w'umukobwa nawe ntawe ndatekereza n'abantu twakinanye muri sport ntawe ari urimo aha hanyuma rero kugira ngo dutangire kuganira tuziranye ndagira ngo tubwire nibura mu magambo make umuntu ugiye kumva Pierrette yumve ko ari muntu ki uragerageza wisobanure nibura nk'umunota nk'ibiri Pierrette ni umuntu usanzwe ni umuntu usanzwe nta bintu biretse ni umuntu usanzwe mu buryo ariko ntabwo agikora siporo yabaye kumfitira hanyuma mbere gato yo kugira ngo tugere kuri kariyeri yawe nuko wayivuyemo Pierrette wavukiye hehe Pierrette yavukiye Nyakiriba abantu bahazi mu nce za Gisenyi Pierrette yari wa muntu utagira amagambo menshi yari wa muntu witonda yari wa muntu ucecetse ni umuntu kuko niyo ngerageje nko kuganira n'umubyeyi ambwira ko turabana babiri ubundi mu rugo
ambwira ko njye n'umwana witonda cyane. Ngitangira secondaire mu mbere. Nahise ntangira gukina basket. Nakoraga hano mu kigo cy'ababikira muri Sevens. Niho nakoreraga imyitozo namaze umwaka wose banyigisha. Umwaka wa kabiri nza guhamagarwa mu kipe y'igihugu. Nikinamo imyaka ine. Imyaka ine itararangira nza kuza kubona selection mu kipe ya APR basket. Nikinamo umwaka n'igice. Hanyuma mbere gato kujya mu bibi byawe muri sport, ntegereza ko impamvu bakwinjije muri basket nuko babonaga ko wabikora neza ko yakuri muremure. Yego. Harije babita naba pivot ubwo nikaba pivot ndakinaga pivot. Akinaga pivot. Yego. Ko yakuri muremure. Hanyuma rero mbere gato kwinjira muri carrière muri secondaire ubwo burebure bwawe nta kintu bwashoboraga kukubangamiraho swat abantu bakagutinya swat ukaburi mu kigo ugasanga niwe uresha ukwawe ndagira ngo tubwire ku burebure bwawe naje kubyakira nyuma kuko ntago hari abantu tutagendanaga ugasanga niba ni nk'umuntu ugenda mugufi ndatwagenda giye nkumva nta kibazo ariko we niyemere ko tujyana ugasanga nyine ndikompli ku kuntu mbese nkaba ndahantu hanjye nyine mpagaze ngenyine kuko urumva ninjye nari mu bakobwa nari muremure iyo twatondaga tugiye nko kuri assemblement nabaga ndi inyuma tukaba twakoze assemblement y'ikizero atari yandi y'umurongo ugasanga nabwo bari kuvuga bakabwira umuntu uri hehe inyuma rero bikantera nyine rimwe na rimwe sinjye ngiye kuri assemblement kubera ko n'ubundi wumvaga ko ninjye bavugaga bigatuma rero njya kuri assemblement yarangiye nyine. Ibyo bintu subwo ntibyakujenaga cyangwa se nta kintu byakubangamiragaho? Byaranjenaga byatari, urumva ntabwo nisanzuraga. Byajyaga binjena nkabitekerezaho cyane nkababara ariko nyuma naje kubyakira. Naje kubyakira nyine. Waje kubyakira. Yego. Hanyuma nka kuriya rero iyo mu gihe cy'ubwangavu cyane muri secondaire abantu batangira gucudika ugasanga nk'umusore yacuditse n'umukobwa, ese wowe ntibyakugoraga kubona umuntu mwacudika kubera ko bagutinyaga kubera uburebure bwawe? Ntabwo byangoraga kuko akenshi ntabwo bose bari bagufi cyane, ari nk'uwageraga wenda nko ku rutugu urumva ngo yabaga yiyamini ungera ku rutugu rero gusa yenda twaragendanaga ariko bagenzi be bakamuca intege se urabona gukundana n'umukobwa ugusumba gukundana n'umukobwa ukureba mu mutwe urumva nta kibazo ati njye nta kibazo namukunze mbibona aho rero niho byantinyuye bigenda bituma noneho ntongera kwijena nkabona abanyinyi barimo baraza baransanga tukaganira nta kibazo. Hanyuma Piorite bajya bavuga ngo ntabwo tubyemeza ariko biravugwa ko burya ngo abantu bagufi ngo bakunze kugira amahane. Ntabwo mbizi. Ubwo bishatse kuvuga ko noneho abantu nk'amwe barebare mugira umutima mwiza bimeze biti, ndagira ngo ibyo bintu bihuze. Abantu bagufi bagira amahane niko njya numva. Wowe ko uri muremure hari icyo jyewe nta mahane gira nyine kubera ko utari mugufi gira umutima mwiza. Ehe. Yego. Ako ku bantu bagufi sinzi ariko nkunda kubibona ntabwo nzi niba ari bose. Hari abo mbona ukabona nyine afite umutima utari mwiza afite amahane ukuntu nyine ukabona mbese sinzi. Ariko njyewe umuntu wese turaganira umuntu wese turamenyana. Piorite abahungu ntabwo bagutinya tubwize ukuri. Barantinya cyane. Nk'umuntu mugufi urumva niba mfite 1.92 m nk'umuhungu upima 1.67 m nta kintu twavugana. N'ufite 1.76 m nta kintu twavugana. Bo baba banshaka urumva bashaka ko dukundana ariko ntabwo byakunda. Ku ruhande rwawe cyangwa rwabo n'urwanjye mba numva ubundi umuntu twakundana ari umuntu upima nka 1 m nibura nka 1.85 m. Yego. Kuko umuntu uri munsi yaho ngaho nta kintu yaza mbaza. Piorite uziko mfite 1.65 m. Nta kintu twavugana. Nta kintu twavugana. None se Piorite kubera iki washyizeho izo limiti? Nose ntabwo ibaze. Kuzishyiraho sinzi uburyo ndi bubivugemo. Reba.
imwe yenda reka dushire kuri 190 tuvuge ko rezo mfite sibyo yego umurusha afite yenda nk'imwe na 188 187 sava ariko ari munsi nago nakubeshya nago twajyana kubera iki se wakumva bikuje mba numva binjenye mba numva ntari proud yiwe Mbese utekereza ko uzabona none ufite byiri oya uwebyiri ntago mushaka Uwebyiri ntago mushaka cyakuri munsi nise kuzajya umureba mu mutwe nkuko bajyaga bakubwira wa 188 se ntamureba munsi ntago amureba mu mutwe harya abakugeze hano nko ku rutugu ngo ngo ntago namureba munsi wa undi ndi burebe gutya ari nko muri 73 gutya ese ko utubwiye nkaho nta ufite nta urabona ku myaka yawe uri umukobwa mwiza rwose ufite impano ikindi ufite ikintu cy'umwihariko kuko ari we muremure ukobwa muremure mu Rwanda reka tubyite gutyo wambwiye ute kutaragira umukunzi kuko uri kuvuga nkaho waba utamufite nawe imyaka igiye kuba ibiri ntawigeze se naramwigeze naramwigeze ariko ntabwo turi kumwe byagenze bite oya tubwire ku munsi wa mbere umuhura unatubwiye noneho n'uburebure bwe ko yareshyaga we naramukundaga cyane kandi yari n'umuntu nari proud yiwe nawe ari proud yanjye kuko namurutaga akantu gatoya gato cyane hanyuma muhuzwa n'uburebure bwanyu rero murakundana byagenze bite sasa uburyo twahuyemo rero ntabwo nabitekerezaga nawe uwe kuko we yari asanzwe nzi ariko njye ntamuzi duhuzwa n'umukobwa w'umushuti urumva we yari afite umukobwa bakundanaga w'inshuti kopine wiwe uwo kopine wiwe njye nari twariganaga mu meme class yego noneho umunsi yari yaje naha mu kazi aramuhamagara ngo bahure amusuhuza nyine nka sheri we amuhamagara turi kumwe ikintu cyabaye rero aza kumureba asanga turi kumwe we yari yambaye imyenda isanzwe njye nambaye uniform noneho type abahungu nagiye kubivuga ariko wari umugabo ntabwo uri umuhungu biriya bintu yakoze abantu ntibazongere ntibakazajya babikora yakoze iki akimbona avuye mu modoka arashiduka aho kugira sentiment ngo azigirire kopine wiwe azigirira njye mbona ni njye wishimiye cyane noneho mbonye yishimye njye ngerageza nko gusa nkaho ntagaragaza ko yanyishimiye ahita asuhuza sheri we ariko amusuhuza nk'umunota ahita aza ahubwo aba ari njye ahobera cyane aramubera ari mbona arishimye mbona arahindutse ahita amubaza yitwa uwo mukobwa ntabwo namuvuga izina we yagiye muri Amerika ahita avuga izina rye aramubwira ati bite ngo ni inshuti yanjye turigana tumaranye gutyo nyine ati nanjye namukunze birangiye ubwo bari bafite gahunda yo gusohoka njye nari nyambaye iniforume ndavuga rero kuko mwebwe musohotse reka njye mu rugo mutipati woya reka tujyane ndavuga ntabwo byashoboka mbona ntabwo byakiriye nyine ko nsubira mu rugo ndavuga reka tuzasohoka undi munsi nabiteguye noneho kumbe kwa kugenda basohotse afata telefone ya kopine wiwe arebamo nimero yanjye abahungu ni abana beza arahamagara nijoro ahamagaye reka yenda nkoreshe nk'irindi zina yenda mvuge nka Claude arahamagara avuga ati nitwa Claude Claude warunaka ati tiyego bite kumpamagaye ati nagukunze nabwo ntabwo bishoboka gute unkunda ufite kopine ati ni ukuri ko imana nubwo mukunda tumaranye igihe ariko nakubonye numva ni wowe nshatse numva ni wowe nishimiye atura umukobwa mwiza ndamubwira se gute umbwira ngo ndi umukobwa mwiza kandi na sheri wawe nanjye iyo mubona mba mbona ari mwiza reka mvuge nda nk'izina Diane ndamubwira ni Diane iyo mubona mba mbona ari umukobwa mwiza ambwira ati oya yari mwiza ku ruhande rwanjye ntarakubona ubu ngubu nakubonye we yagiye ku ruhande bintu uko bikabira cyangwa ibintu birakaza abahungu gusa imana abahungu bintu bakora ntabwo ari cyo ndambwira se namenya ko dukundana ko bishobora kuzatera ikibazo ndambwira rero Piolette njyewe ukuntu ne ntabwo nzi gutukana nta n'imbaraga ngira kandi abakobwa uzi ko bazi kurwana kereye sinzi kurwana mbaba rutazatuma turwana dupfuye umuhungu arambwira ati ntabwo azabimenya ariko rimwe aza kumpamagara ndi kumwe n'umukobwa
ndebye muri telefone mbona nimero ye arambwira umukobwa ngo atise kutitaba iyo telefone ndambwira ndiko nari umuntu uri kunderanja kandi sinjaho kumwitaba kandi ni wa muhungu wari umpamagaye bitanye y'urwara tutandukanye ndambwira ati uzarenkure wampamagaye ndi kumwe na sheri wawe mbura ukuntu nkwitaba wambabare wa muhungu ati umva niba na ngombwa nzanabimubwira ko ari wowe nakunze hatari yaje kurangira gute rero yaje kurangira umuhungu amwanze yanze wa mukobwa turakundana ubu ngubu tuvugana nuko twatandukanye twatumara imyaka umunani dukundana binazwi nawe agira harabyerura abimubwira waje kumwemerera urute rero naje kumwemerera urumva icyo gihe nigaga mu wa kane secondaire nza kumwemerera muri 2015 kuko najya aratangiye gusa nkaho ankurura urukundo rutangira kuza ariko taraza cyane kuko urumva n'ubundi naratekerezaga se nirekura nka mu rukundo kandi nzi neza ko akundana n'inshuti yanjye ibizavamo numva nabwo nubwo ndi kumwemera ariko ntago biri kuza neza kubera iki wa mushuti wanjye ni umukobwa ni mugenzi wanjye ntago ngiyewe namuhe mukira ngo mutware iki umukunzi ariko umukunzi we agashaka ko bijya public mu gushyira wabimenye birangira n'ubundi mbwe okay nta kibazo ubwo wowe ufite ukuntu uzabikontrola nanjye mfite ukuntu uzabitwara bizakira bizakurangira nyine bibaye ariko nkumva nubwo turi kumwe ariko ndije nkumva afite ikibazo wamwemereye hashize nk'igihe kingana iki umwaka bigusaba abinsabye hanyuma ku munsi umwemerera rero yabyakiriye umva umunsi mwemerera nago yari kumwe n'inshuti ze arampamagara urumva naturutse indahange ne musanga i Kigali nago ari yakoze icyo gihe yari yaruhutse yateguye ahantu akantu k'agahoteli ahantu bari bicaye kumwe none ngenda urumva icyo gihe nago nabaye umukobwa nago bya bindi by'amajezi n'ibikina n'abakuyeho ngenda nari mfite ibisuko nsutse mbese nabaye umukobwa nagiye muri salo tutumekapu inzara nakoresheje ngenda numva ko ngiye kumureba nsanga yateguye abahungu agera nko muri batandatu nyinjira ntaricara najya kubona mbona bose nyine baramushagaye tumva kabisa turemeye dore umukobwa wa mbere mu Rwanda dore umukobwa wa mbere mu Rwanda tubundi kera hose kutari baramutweretse njye nyoberwa ibintu bibaye ndahagara none ndamusuhuza n'abandi ndabasuhuza turica turaganira ikirori nyine kirakomeza noneho aberetse ya foto ya wundi bakundanaga nanjye bavuga ati oya Diane ntago byahura na Piorete nuko nyine birangira gutyo hanyuma uramwemereye mbere yo kumwemerera yakoreshaga ingufu cyangwa se yakoraga iyo bwabaga kugira ngo akwereke kagukunda ese mugikundana aho ntiyagiye agatura makaba ati njye natsinze igitego ntiyongeye kukwitaho nka mbere yagenze bite mu rukundo ntago yakoresheje ingufu abinsaba yagendaga gakeya ngo narambwiye ngo ugomba kugenda gake hari undi muntu utazaza wihuta agenda gake tukaba tuvugana bisanzwe tucati bisanzwe ariko nyine ntikaburemo noneho maze n'icyo gihe nabwo yageragezaga kumba hafi mbese kwa kundi yindi urumva yifite nk'umuntu mukundana ugomba kumenya ngo afite icyo kibazo akeneye iki ashaka iki ngira ntabwo niba ari ukora ko icyo genda kinaga cyangwa se yenda nari ifite ubu bushobozi gusaba umuhungu amafaranga ntabwo nabishoboraga ariko we byari nk'itegeko kuri we kuba yanyoreza nk'amafaranga kuti ukiye muri iki ushaka iki ukora ibingibi ndabizi gutya na gutya mbese ubuzima bwanjye yari abuze none maze kumwemerera rero ibintu byarahindutse byarahindutse cyane nashoboraga no kuba najya ku ishuri hari nagiye na moto n'ibirenge nari mfite tike ya buri cyumweru ngomba gutega moto cyangwa se imodoka kuri we yumvaga nagenda na taxi voiture ariko njye nkumva ntabwo bishoboka nyine nkumva njye ngomba kugenda ntuza n'amaguru agakoresha uburyo bwose mbese hari nta kintu cyo hanze kiri bunyegere ndumva urukundo rwari ruryoshye cyane urumva ni wa muntu washaka ko dusohoka tugasohokana ni wa muntu wajyaga yenda abaga yagiye nk'igisenyi agashopping ibintu mva ankore surprise azaniye nk'amakado mbese nahoranaga udusurprise twa buri munsi
ngo ntiyageze akagufatisha neza wese yaramfatishije yaramfatishije cyane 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 ariko akamwanya wo kwiga akagumwanya wo kwiga kuko urumva nari nkiri kwiga akamwanya wo kwiga gake twashobora kuba twahura nka kabiri indi minsi aba ndi kwiga hari n'igihe yazaga ahubwo ndi no muri class nkumva ngo umuntu yageze mu kigo nabaza sekirita ati n'umusirikare waje nabonye imodoka ya gisirikare pari na mamagara ati mva byari byanze nje mu kazi ndavuga nibura ndaza kubwira master akume nk'isegonda rimwe tuvugane eh yakoraga gisirikare n'umujepe yari umujepe ese icyo gihe ntabwo yakusumbaga ndavuga mu myaka ntabwo yakurushaga imyaka myinshi cyane numva ari umunyeshuri yakurushaga nk'imyaka ingaho ugereranije 20 yakurushaga imyaka 20 eh yego ntiyari sugar daddy ni wa muntu nyine ubona ko afite igikuriro ariko yarazi gukunda pe cyane cyane pe hanyuma wenda ntago tugiye kwibanda cyane kuri love story ariko mugiye mwamaranye tubwire nibura nk'ibintu bibiri yagukoreye bikazibagirwa byiza ili yankoreye okay ni byiza byiza ari byi okay so since ari bibi hari ni byiza reka duhere ku byiza ibyiza nibuka ndumunsi ngiraho anniversaire navuze tariki navuga ko ari nziza no kwezi kwisa navuze tariki 10 z'ukwa 10 numunsi ndabyibuka hari muri weekend ariko kwera yo nabaga ndi mu rugo ntago nkunda nakundaga kwifeta kandi cyo gihe nari narasoje kwiga ndi Kigali atazi ko ndi Kigali ariko kuko yakundaga kuvugana na mama amubwira ko ndi Kigali noneho mama amubwira ko mfite anniversaire atari njye bimubwiye amubwira umunsi zabo icyo gihe uzi ibintu yankoreye surprise ankoreye ibintu byiza cyane yagiye Igoma nani Igoma ajya gushopinga ibaze kugenda ugiye gushopingira umukunzi gusa nta n'ikindi kintu kikujyanye azampamagara ambwira ati uze wambaye gutya ambwira imyenda kuko nari mfite imyenda yakundaga amakanzu yakundaga ko nambara ndebamo akabara keza ndakambara ndagenda ntega moto atabishaka ariko yashaka ko ntega taxi voiture kandi ahantu zari ziri ni kure ntega moto ndagenda musangano yarari kumbe hari ahantu bari bateguye harimo keke urumva hari n'abandi bantu we azanyereka ko ari wenyine kandi hari abandi bari mu gikari genda turicara tubaguye ka fanta ndakanywa nubwo nabonaga areba ku saha kitaba telefone hashize nk'iminota nk'icumi ahita ahamagara ba bantu baraza baza bafite ya keke bari kuririmba bamenaho n'amazi kuko yari yateguye n'imyenda yo kwambara sayizi yanjye yarayizi yaba ipantaro yarazi uko mundangana yaba n'ijipo cyangwa se ikanzu yarazi sayizi yanjye bamenaho amazi bararirimba yari yanguriye ikintu cy'ikipupe ikinini n'usi kinini cyane kuko yarazi ko nkunda ibipupe yarambwiye ngo akiguze 19 arimo na telefone yampinduriye telefone icyo gihe yampaye telefone nziza cyane arimo n'inkweto kuko sayizi yanjye yose guhera ku birenge yaranze uko nambara arimo isaha arimo agasakoshi mbese utuntu tw'abakobwa arahamamagara nyine ahamagara bagenzi be baraza turayifeta bamaze kumena amazi njya guhindura nambara ipantaro n'akandi kantu hari utuntu tw'udusitere yari yaguze maze kubyama ndagaruka turaganira icyo gihe bampaye amagifuti menshi cyane ariko niwe wampaye cyane niwe wampaye ibintu byinshi urumva yampaye telefone ampereza ikanzu ampa inkweto ampa isakoshi ni byinshi cyane icyo kintu yankoreye kikanshimisha naho rero ikibi cyo yandijije amarira mu buzima nawe ubwe ndanabimubwira ndavuga ati amarira wandijije ntabwo nigeze nyarira mu buzima na mubyara ntabwo yigeze ayanduza icyo gihe yandishije amarira ameze gute urumva twapanze gukora ubukwe aza avugana n'umubyeyi urumva niba wavuganye n'umubyeyi akakubwira ati ni miliyoni mukavugana inkwano akakubwira ati ni miliyoni uzampa n'igice sibyo ukamubwira umunsi uzaza akakwitegura yateguye n'abantu ku munota wa nyuma ukamubwira ko utakije urumva ibyo bintu wabyakira gute
umubyeyi ya yikokoye kimwe cyose ku murongo n'abantu baje surumva batarafashe nk'umusazi cyane bafashe nk'umusazi bavuga ati wa mukobwa we ufite icyo kibazo uri kurukanzwa n'iki kubera icyo dukoreye ibi bintu noneho nanamuhamagara pe telefone akayitaba na mama yamuhamagara telefone akayitaba akavuga ngo ikirego ngo yagize akazi kenshi ngo bossi we ibintu byinshi umva nicyo kintu yakoze mu buzima numva kirambabaje byatari none se byatangiye bite kugira ngo afate umwanzuro nk'uwo nguwo ntabwo mwari mubanye neza se twatumeranye neza nizancuti nakubwiye yari afite inshuti ubundi yari afite inshuti navuga ko ari nk'ibice ebyiri igice kimwe inshuti yari afite zimwe zarambwiraga wowe bamwe baramubwiraga ubundi reka ntangire kubabwiraga inama zitari nziza hari abo yari afite bamubwiraga ngo wowe naza kugusura uzahita umufata uhita umushyira mu nzu muzirega muzajya kwirega uhita umutwara abandi bakamubwira ati ntabwo ari byo wowe naza kugusura muzicare muganire nimumara kuganira mupanga ubukwe muzabibwira ababyeyi kuba gutyo rero ntekereza ko atari we ni inshuti mbi inshuti mbi zabimuteye urumva wowe ntabwo zashakaga ko ashaka umuntu utari mu urumva avuka mu mutara utari mu bice by'iyo iwabo hanyuma mbere gatoya hari wigeze kumbwira ko mwigeze kuburanaho mukongera mugahura ndagira ngo nabyo uze kubigarukaho kubera ko bigaragaza ko urukundo rwanyu koko rwari rumaze gukomera ngo hari igihe yagiye arabura agaruka icyo gihe bibiri ngiye mu wa gatanu naje kumubura kuri telefone tuza kuburana ndamubura noneho kuko njya kuri Facebook ndamubura inshuti z'urumva ntabwo ni abasirikare bose nshaka inshuti ye nzabaza nimero ndayibura kandi urumva wa mukobwa biba yaratandukanye yaragiye muri Amerika ntabwo nayo muhamagara imubwira ati ndashaka nimero ya Claude ndihangana haciyemo nk'umwaka nko mu kwa kabiri hari kwa gatatu sevarate zaba ari nko kwa gatanu arampamagara turahura turavugana ku bisanzwe noneho icyo gihe uzi ko twahise tujya no muri twari turi muri korona i Kigali baza gufunga barabafungira igihe babakomoreye nza kujyayo turahura turaganira arambwira ati se uracyari umukobwa ntiyego ntabwo nari nzi ko washatse umugabo ndambwira oya ndambwira nanjye nari nzi ko washatse umugore ati oya nari nkigutegereje ndambwira se gute untegereza wumvaga ko iyo myaka yose wagiye utazi amakuru yanjye nari kuba nkiri umukobwa atumva ati nanjye buriya ndaguhamagaye nikanga nzi ko uri umugore w'umugabo ndamubwira oya ntago byigeze bikunda nyine uko wansize niko ndi ariko we akaba yari muri uko kugaruka hari umukobwa bakundanye ashaka ko bakora ubukwe birapfa atari wowe niwabo ngo nabo baraje nyine niwabo bariteguye banabizi biza gupfa byapfuye gute rero niba ari imana ikora ibintu ntago mbizi nongo niyo yapangaga izo gahunda zose umutima we wamubwiraga njyewe akumva ijwi ryamubwira ngo piyorete akumva umutima uri kumubuza amahoro piyorete mbese akumva mu mutwe we no mu matwi ye ni piyorete iza gupfa ariko umukobwa yari amutenda ari umwana wa koroneli amutera inda babyara nyine uwo mukobwa aratwita maze gutwita nyine urumva arabyara amaze kubyara bisaba ko uwo muhungu nyine bisaba ko agomba kumutwara ariko ntibyakunda nyine ko babana ambonye rero arambwira ati tugomba gusubukura iki urukundo rwacu nari naragiye muri Israheli nubwo nagiyeyo mu by'akazi nkamara umwaka nkagaruka nza gukora amakosa ntera umukobwa inda atari wowe ariko nubwo nabyaye umwana ku ruhande nibura uzamurera ndavuga nta kibazo nzamurera ndabyemera ndavuga ati nitubana kuko ngukunda n'umwana ngomba kumukunda kuko azaba ari umuntu w'umugabo wanjye ariko ntibyakunda piyorete akimara gutanga isezerano ko ari buze gutanga inkwano ntaze icyo gihe wabyakiriye ute umuryango wawe wabyakiriye ute njye ntabwo nandi kuvuga yari amarira kuko urumva mama yari amaze kubyitegura amuha n'isaha igeze muhamagara arambwira ngo ntagakije
ndambwira se basi ni yubimbwira kare mu rugo batari bitegura kuko mama yari yamaze kwitegura yumbwira kare mama ntiyitegure ngo ateguze n'abandi bantu kuko urumva niba umubyeyi mubwiye ikintu nk'icyo ntabwo akigumana ahita abwira nka wa mukecuru mugenzi we agahita abwira n'umusaza ati yenda ni wowe uribuze kuvuga ijambo ndabwira bagomba kubimbwira kare nibura bikaguma muri njyewe bikaguma hagati yanjye nawe sinirirwe mbibwira ababyeyi icyo gihe akimbwira gutyo naragiye nicara inyuma y'inzu yari amarira gusa ndarira bamaraza ndeba mu maso asanga ndi kurira aramamagara ati se umwana wanjye ko yagiye kwicwa n'agahinda kuvuga ntago ari kuvuga ari kurira namaze hafi nk'iminsi itatu aramarira gusa no kurya ntakirya nyuma ntegereza ko azanampamagara akambwira ati yenda kanabwira n'icyabiteye ntigera mpamagara mpamagaye nsanga yakuyeho telefoni zose nsanga yahinduye nimero ngiye no kuri Facebook nsanga yarambutse use utekereza ko yaba yarabitewe n'iki ntago mbizi na n'ubu se kuva icyo gihe ntabwo mwongeye kuvugana ntabwo turongera kuvugana ariko hari mugenzi we w'umusirikare ujye ukunda kumbwira ngo yamubwiye ngo atsuhuze ntabwo ararongora se amakuru mfite ni uko atararongora aracyari aho ngaho Pirate uyu munsi na twagiranye ku rugendo nibura rwa metero 200 nabonye hari abagerageje gukwaka nimero hari uwayikwandikiye ku gapapuro urangije uragaca ibi byanyeretse ko utari muri mode yo gukunda aho ntibyaba byaratewe n'uwo muntu wakubabaje wakinisha amarangamutima yawe urabona turimo tuzana urabona uriya muntu avugije honi ngira ngo n'undi muntu usanzwe iyo ndo ushobora kuba nzi ariko uriya turaziranye none urumva yatsabye nimero nawe ifite telefone zombi ndabwira ntago ari izanjye ntuzi uriya muntu turi kumwe ati ko ngo ushaka muri wikendi nakubona gute ndabwira oke mpereza andika nimero muri kariya gatelefone tujya gutandukana araza kuyima urabona ko yayanditse ku gapapuro arayima ubonye ko nageze hano nkayica ntago ari we wenyine hari n'uwo nyandika muri telefone tukamara gutandukana nkayanagura kuva uriya muntu yakora biriya bintu ikintu cyitwa urukundo cyamvuyemo niyo umuntu aba abimbwira mba numva ari nko gukina mba numva ntazi ibintu ambwira kuko ntago binza mu ngo nicare numve ngo bingiyemo byamaze kumva kuva icyo gihe nta wundi muntu urakundana baraje pe ariko mbabwira ko bidashoboka ntabwo nababwiye impamvu nababwiye ko bidashoboka gukundana igihe cyo gukundana nikigera nzakunda ninumva byagarutse nagarutse mu murongo neza bizakunda nkurikije uko watuganirije tugitangiye ikiganiro ni nk'aho ari we mwakundanye bwa mbere ya urumva niwe twadukundanye bwa mbere ngo mu rukundo ufite experience y'umuntu umwe abandi yenda ni bya bintu byo ku ishuri bimwe bya siporo gusa ariko nyirizina nuriye kuya guhemukiye ya guhemukiye cyane ariko uzi umuntu ukubwira ngo nzaza nje kuvugana n'umubyeyi tuvugane igihe bazaza gufatira irembo bikarangira ataje uwo muntu urumva sinzi ko n'ubagarutse namubabaye ntabwo namubabaye kuko amakuru mba numva ashaka nko kugaruka niyo nkurikije ukuntu bagenzi be bambwira ko yababwiye ngo bacunge kuko hari n'ahantu ujya nkumva bambwira ati wowe cunga sara turagucunga ndetse murancunga gute ati wowe baraturindishije ndetse babarindishije ni mama se ati wapi wowe umenye gusa ko ufite abantu bagucunga shuwa kumwe ubona njya kureba nk'umupira wa musanze yakinnye ngenda nigengesereye ariko sinzi ko namubabarira kuko umutima wanjye arawukomerekeje cyane birumvikana niyo nkubona mba mbona ibintu by'inkunda kabisa no mu maso urabireba ko nta santima nabyo hari ukuntu umuntu akuvugisha ukabona ko uri muri uwo murongo ngere ntago mba nkurimo hari n'umuntu ejo bundi twari turi kumwe nabwo ati se mbwira ikintu ushaka nzagikunda mbwa ntacyo none se ko nkukunda nkaba mbona ibintu byo gukundana utabyitayeho nkaba mbona wibereye kaboyi ni amakabutura ni ibintu bya siporo bikubamo ntabwo ya ni ibya siporo nyine bimbamo none se wabiretse ukaza mu by'urukundo ya none se wabitewe n'iki ntacyo
umwana w'umujepe ko yakwangije yambabaje bya tavi yaranyangirije mu bukonko ngira ngo nawe niyo mpamvu yagiye gushaka bidakunda ntabwo wababaza umuntu gutyo ngo nawe nukora ibintu bikunde kuko nawe ntekereza bimaze gupfa kabiri abipanga nawe bikaka buse ubu ngubu uracyamutekereza nibura nta nimero ye ariko nibura ari iki kigera singenda namutekereza mu minsi hari igihe kigeze kujya ndamurota mbona yaje nyine ndamurota mbona ishusho ye yaje mpita nkanguka nkangukira hejuru ndavuga si uyu muntu ko tutakivugana gute aje mu nzozi nsabimana ngo izamunye bagize na nimero ze ihanagure mu mutwe n'ikitwi ikintu cyose yampaye kiriho nk'ifoto naratwitse ibindi ndabica nk'uko wabonye naciye nzirane ndabicagagura gutya nshyiraho ikibiriti ndatwika n'amagifuti yagiye ama menshi amwe narayatanze imyenda imwe ndayitanga nicyo kintu rwose naragitanze naragitanze kugira ngo ntazongera kukireba mujye mwibuka ikintu cyose cyatuma mwibuka nagikuye mu maso yanyu ariko yarahemutse nibura iyo aza kukubwira ibitagenda akakubwira ati ushobora guhindura ibi n'ibi yambwiye ati yenda hari ibintu utari kugenda neza wakosora gutya byagenda gutyo nari kubikora cyangwa icyo gihe yakubenze ko yakutari ufite akazi ntabwo ari byo none se si yarabizi ko nta kazi mfite kandi ntabwo ari kujya gupanga uwo mushinga azi neza ko nta kazi ariko uzi kwa mugani impamvu ishobora kuba ari uko udatuye muri hahandi twumvikanye hari abantu bakigira imyumvire nk'iyo ngiyo bijya bibaho ukavuga ngo nibura ngo yashaka ngo umukobwa w'iburasirazuba ngo wo mu majyepfo ariko ibyo bintu ntabwo bikora mani abantu bagifite imitekerereze nk'iyo bazayihindure we ni umuntu ufite inshuti zimujya mu matwi ntabwo azi kwifatira umwanzuro nawe nabimubwira ndamubwira mva nkubwire hari ibintu namaze kukubonaho ntabwo uzi gufata umwanzuro uyu munsi umbwira ko waretse iki kintu nkabibona ko wakiretse uri mu murongo ejo nkabona wagisubiyeho kubera iki kuzi ko nanjye ubwanjye narabimubwira ndamubwira inshuti ufite zimeze gutya hari izirimo zikujyana heza n'izikujyana habi wakabaye ufata ba bandi bazima ni umuntu rero wihagararaho kandi akanihagararaho mu mafuti ntabwo rero urumva kukubwira ngo shaka umukobwa ufite akazi shaka umukobwa ufite imodoka n'amafaranga nawe akabikubwira nkurikije ukuntu yakubabaje bizakugora kugira ngo wemerere undi muntu utinyuke kubibwira ababyeyi uzatinya uvuga uti se nawe aramutsa nkoze nk'ibyo Claude yankoze ubu ngubu sinzi ko bizapfa gukunda urumva niba uwa mbere mubwiye ababyeyi bakitegura uwa kabiri nawe aje bikaba gutyo ni ugusaba bizangora kugira ngo nzamenye ko Claude ari mu murongo neza mubwira ababyeyi ati Claude kuwa mbere azaza gufata irembo cyangwa se kuwa mbere azaza kuganira namwe iby'inkwano n'ibindi byose mbese bije dufite azaza kubabwira uko bimeze mu biganiro urumva bizangora bizakugora ariko ubu nsa nk'uwakangutse nubwo yambabaje ariko yarampumuye nari impumye njye mbyita nk'uko nari impumye ntarakanguka ngo ndebe byo leta ko numva nteye agahinda abantu ni ukuri uwo musore yarakubabaje ariko ibaze umuntu mwakundanye bwa mbere wenda abandi byari iby'ubwana mumarana imyaka ingahe birumvikana imyaka icyenda arangije gukora ibyo ngibyo yafungiye abandi basore amayira ndakurahiye cyane ndetse ubona uzakomeza kuba nicyo gikomere kugeza ryari Piyorede nihaye nk'imyaka nk'ibiri bikabanza bikagenda bikamvamo deni namara kugaruka mu murongo ngabona gufata umwanzuro ko watinze gukira hari igihe kigera nkakibuka noneho hari n'igihe kigera umubyeyi nawe akabyibuka iyo abyibutse rero akabimbwira urumva birongera n'ubundi akagaruka ntiyabikubwiye ubyumva yabimbwiye mpita ngenda nshaka ahantu njya
kava mu rugo ngenda nkicira nko kukiriziya cyangwa njya nko kuri stade cyangwa se ngashaka nkande hano njya kucira nko kukibuga kandi hambeze gutya ari na nyine nkande yagira nko nka saa 11 n'igice ngatangira mu rugo se iyo myaka ibiri wihaye ufite ikizere kuzakira yego ubyibagirwe burundu burundu bitewe n'uwo tuzahura namuzahura ibyo bihisura bikumbuye nibura guhura n'uwo muntu nagarivu nagarivu muri iyo myaka ibiri nabwo sinzi sha wenda turimo kuganira kugira ngo tunagire n'inama abantu batandukanye abasore bakinisha imitima y'abakobwa noneho bikava no ku mutima wawe kajya gukinisha n'umutima w'ababyeyi n'umutima w'umuryango abantu nkawe babagiriye inama abahungu ndatekereza iki kiganiro rivuze kucyumva ibintu byo ku nibuze ko utarafata umwanzuro reka kwinjiza umuntu muri icyo gikorwa kandi uzi neza ku icyo gikorwa n'ubundi ugiye kumwinjizamo udafite gahunda yacyo fata umwanzuro ube seriye utekereze njyewe runaka ndashaka ko runaka ambera umugore kandi ntabwo ariwe ndi bubibwire gusa imiryango iri bwicare ibimenye nyina umubyeyi w'umukobwa arabimenya na se w'umukobwa abimenye ba nyirasenge babimenye ba se wabo babimenye abo bose bagomba kwicara nka famiye bagategura cya kintu none se niba bahuje ngo batangire bagitegure warangiza ukababwira ngo ntabwo bamaze guhura icyo gihe utumye umwana wabo bamufata nk'umuntu utari seriye bamufashe nk'impubutsi reka tuvuge guhubuka arahubutse abuvuze ibintu nawe ubwe adafitiye gihamya wamubwiye nawe apfa kuvuga nta gihamya afite ntabwo wicaye ngo abahungu bareke ibyo bintu bazongeye kubikora kuko icyo gihe ububabaje umuntu ni cya gihe uza gusaba umuntu urukundo ngo mukundane akaruguha ikimweru kimwe ugahita umusiga ukigendera kandi we yamaze kukwakira yamaze kugushyira muri mayindi ye mu bitekerezo bye warangiza ugahita wigendera ukamusiga ese kubera iki uje gukora ibyo bintu kumubabaza gusa hari aho bashaka inyungu za hafi ndashaka kuryamana nawe se turaza kubivuga uje kumubwira ngo mukundane uramuretse uragiye ese utekereza ko ari wowe wenyine hari undi nyuma uzaza icyo gihe kuko wamubabaje ntihaza undi ntago azamwakira kuko wamubabaje kabiri uraje ufite Diane ufite na Claudette ni babiri ugiye gukundana na Diane nako Diane niwe mumaranye nk'imyaka yenda nk'ibiri mukundana ubonye Claudette atereka ngende nawe mukunde uratendetse Claudette mukoreye iki muraryamanye ntago ubigumanye ubigize public ubwiye Eric ubwiye Patrick ubwiye benshi ubwiye abahungu benshi ko runaka mwaryamanye ntago ubigumanye wenyine yenda ntimunaryamanye gusa ngo birangira umuteye n'inda ese ntago mwiciye visiyo ye ejo hazaza he naguhishe cyane nta gahunda mufiteho kandi no kumva ko we yabaho ubuzima bwiza neza wowe ntabyo ushaka ukumva ko Diane wa wundi ari ugomba kubaho ubuzima bwiza ntago Diane watinyuka kumubwira ku muryamanye Diane ntago watinyuka kumuha inzoga ngo umuhe ibiyobyabwenge ati ubwenge umukoreshe ibyo adashaka ntiwatinyuka kumubwira ngo dukore iki kubera iki uramukunda sibyo kabiri umufiteho intego yuko azaba umugore wawe w'ibihe byose akaba mama w'abana wawe ese ibyo ngibyo utekereza kuri runaka kuki undi we wumva ko bitaba wagize amahirwe ntabwo yigeze gutera inda se ntabwo byari gukunda ntabwo byari gukunda kuko inshuro nyinshi urumva yabaga ari mu kazi nanjye nibereye mu kibuga nta kereka iyo story tunayiveho twigire muri siporo ako kari agaciyemo ariko ngira ngo abadukurikiye barabibona umutima wawe yawuteje amarira amarira menshi cyane ubwira n'abakobwa bitonde bitonde umuhungu nakubwira ko agukunda mukagera ku mushinga runaka ntuzahubuke uzabanze wicare ko urebe ko ari seriye
nawe muhungu reka kubabaza reka gukinisha mu mutima w'umukobwa ahubwo ni andirimbo ngo wanzanye mu rukundo ubonye uhageze uransiga uragenda ya magambo asize umunyu ayo magambo asize umunyu barayagira amagambo aryohereye baragira arayakubwira ukaza muri modoka avuga ati pe uyu niwe wanjye ariko yamaze iyo mumaze kuryama agutekereza kuri wa wundi wakubwiye ya magambo araguhinduka nanjye ntabwo natekerezaga ko amagambo yambwiraga meza imitoma mbese ibintu byiza ariho ariko nkora biriya bintu kuri finali sha hanyuma basore mudukurikiye ariko mwese muri serie ubu ntabwo ndi kubwira aba Claude na Claude nabaginga hagira umutipe wa Yaminia uyu mukobwa wacu amukore kuyishyiga nuko ushobora kubigenderaho gucyo gahera kwishyiga ntabwo nzahera kwishyiga none se ko uri kwa imyaka ibiri sibyo urumva aho bibereye ni 2022 na rimwe 2022 2023 imyaka ibiri irashize turi 2024 nayo igiye gusoza igiye kurangira nubwo turi mu kwa gatanu turabura amezi atandatu angahe atandatu arindwi reka tubare amezi arindwi ariko ntabwo ageze ni muri atandatu atandatu ntekereza ko uyu mwaka uyu nguyu nurangira uriya mwaka umuntu uzaza ari seriye uzahita umwemera nzamwemera ariko bizaterwa n'uburyo azabasha ndakubwiye ko uriya yatumye mfunguka hari ibintu biba hari amagambo muri bibiliya bakunda gukoresha ngo ufite amaso ariko ntubona ufite amatwi ariko ni nacyo gihe nari mfite amaso ntarakabona ngo ndebe nyisinzire nari mu rukundo ariko icyo gihe niruka nta gihe gihagije mfata cyo kwicara ngo ntekereze ku rwanda ese ikizavamo kimeze gite ese hazavamo ikintu cyiza cyangwa hazavamo ikibi ese nzishima cyangwa nzabona nubwo mu byari bimeze urumva ntabwo ubwenge nabukoreshaga ubwenge burakora ibitekerezo nabyo urumva ngira gutekereza niba kugira ngo uzaza ntabwo azapfa kumera nk'uriya kuko azasanga ari ibintu byinshi namwigiyeho hari ibintu byinshi yatumye menya hari isomo nakuyemo gusa nkurikije ukuntu wagiye muvugaho emosiyo ufite uracyamukunda oya ntabwo nkimukunda gusa mbivuze ndababara ndababara cyane kuko ni rata ricyanze kumva mu mutwe nakuriya kwezi zari tayi kizingahe eshanu uzi kwa 11 2022 sha yari himutse ariga impamvu mvuga gutya nanye mfite mushiki wanjye njye mukinishe gutyo njyewe ewana nanakurangiza oya urumva noneho n'ikindi ntabwo ari ibyo gusa nari nambaye na fiancaye yari yarateye ivi ntabwo nagendaga basi ari kugenda bisanzwe safa ariko kugenda wambaye fiyanse abantu baba babona ko ari urundi rwego uriho abasore benshi batakigukinisha na ba bandi bazaga mbere utarayambara ukababwira ati dore kandi ufite ikimenyetso ugenze gake n'ababyeyi babibona ko wahindutse icyo gihe nari narahindutse guhinduka mvuga ntabwo nari nyambara amakabutura hari ibintu byinshi biba byarahindutse amakabutura narayaretse amapantaro afashe ukuntu amadishya narayaretse nambara amajipo amakanzu mbese ibintu biri kuri taye ntabarubara ngo umuhungu ni umwana w'undi sha ariya ngo inda ibyara mweburu na muhima ese wari umaze kumenyana n'imiryango ye ntabwo wari waramusuye iwabo ngo uganire n'ababyeyi be bari banze banankunda cyane barambwira tumva anakunda nakubwiye ko ari umukobwa bakundanye yego baramubwira ati se ko twari tuzi piyerete no ku mafoto tuzi piyerete gute uhindutse ukajya gushaka undi muntu kuko yababwiye ntabwo mbizi ariko iwabo barankundaga cyane afite na mama w'unkunda bashiki be bankunda n'ababa muri amerika
bankunda cyane. Bavuga ati dore umuntu tugushimiye n'uyu umukobwa uzashyira mu rugo tukavuga ati dufite umukazana n'uyu. Reka tuviveho mugenera ubutumwa. Ni wowe ubutumwa wamugenera. Uzi yandirimbo ngo wari uzi ko nunsiga. Yarazi ko ninsiga ntazabona abo kumbuza. None ubu? Uri mu nzira. Uri mu nzira. Ihangane. Hano hari umukameramani wacu hari ndaza kumubwira ndebe ariko ikibazo ni uko ari mugufi. Oya nta kintu twavugana. Oya nta kintu twavugana. Hanyuma rero tubwire wisanzwe ute muri APR basketball. Erika ntangire ubundi Piolette wa wundi wa kera. Piolette nta kintu nakundaga nari wa muntu wari utuje utavuga. Yego. Ariko mfite nani ubu yenda nuko nanutse kubera nibyo bintu byose. Tujye nari mbyibushye niga primaire. Utekereza ko niga mu wa kane nari mfite ibiro 76 niga mu wa kane. Ibaze. Nari mfite 75 nabyo ntago birimo neza ni nka bitatu zaba bibiri. Icyo gihe nari mbyibushye cyane kandi ndi muremure ndi umusore. Noneho mama akaba ari umuntu ukunda siporo. Akunda siporo cyane. Ariko na mama wawe ni muremure. Mama ni muremure ariko ntago ari muremure cyane kuko papa niwe muremure. Papa wawe mujya kungana? Ntago tujya kungana. Uku nguku ndeshya. Niko areshya kuko iyo dusuhuzanya tureba. Noneho mama kuko akunda siporo nkagira n'abandi bantu babo ku ruhande bambonaga ntambutse ati gutureshya gutyo udakora siporo kuko ngiye ibintu bya siporo ntago nabikundaga. Nubwo nari mbirimo ariko ntago nabikundaga. Noneho ku ishuri urabona hari ukuntu haba ibintu bya siporo ngo abantu bo kwiruka gusimbuka baza kunshaka rero ngo mu bantu bo kwiruka kuko nari nzi kwiruka ku buryo nirukankanaga n'abahungu nashoboraga kuba uwa kabiri cyangwa uwa gatatu. Ari abahungu babandi bazi kwiruka ariko ntibanzike baza kunjyana mu bintu byo kwiruka no gusimbuka. Ntago wakumva ibintu ndabakoze narabemereye baranyandika ku munsi w'amarushanwa ndabura. Byari byabereye hariya muri stade ndabura. Kubera icyo wabuze? Kubera narebaga ahantu ngiye kwiruka nkareba n'abo bantu public y'abantu bose bari muri stade bari kureba oya ntago ndakwirukaga pe. Ndabura neza ndagenda tujya mu mujyi tugaruka byarangiye. Noneho ngeze mu wa gatandatu primaire ntarayisoza hari ikipe icyo gihe Musanze yari ifite y'abakobwa baza kunshaka hano kureri niho nigaga. Nari nzi karere gukina karere n'abantu kumenya ko ndi umuhungu ndi umukobwa byarabagoye kuko siporo zose abahungu bakoraga narazikoraga. Uravugiriza mvugirize ukubite siporo yose uri bukore nanjye narayikoraga kumbona rero ndi kumwe n'abahungu byaragoranaga cyane. Baza kunshaka n'abahungu cyane abakobwa n'abakobwa baza kunshaka ku ishuri bantwara mu kipe ya Musanze y'abakobwa gucunga kudunda nane gukina nane baro. Nari nzi gukina umupira cyane pe cyane ku rwego rwo hejuru bantu nitoje nk'icyumweru kimwe ikindi cyumweru bita bakatira. Ndakubwiye nyine ko ibintu bya siporo ntabwo byambagamo bitambivamo. Baza kunshaka mu rugo rwambwa ati se wamwana kuzi gucunga umupira harakukubita baro twese tukavuga ati kabisa kubera iki ndabwira oya mundeke. Noneho uzi ko nyuma nahise nza gukora icya leta nza kujya muri vakansi. Ngiye muri vakansi urabona twatangiraga mu kwa kabiri haturuka umutoza waruturutse hazi nta mu Rwanda umutoza waruvuye muri NBA hanze. Noneho ngo ageze ntari gushaka abana barebare bahita bambwira ngo iyawunde hariyo umukobwa muremure umwana mutoya muremure mwabyazamo umusaruro. Urumva bageze mu rugo baje babaririza bababereka mu rugo basanga ngiye nagiye muri vakansi baganira na mama bavuga ati yenda mwebwe mushobora kuzabimushyiramo ngiye nta kuntu namugize. Yaranze yari yaranshakiye inkweto za siporo n'imyenda ya siporo narabyanze barampamagara kugira ngo urumva yambwira ko ari siporo ntabwo nari kuva muri vakansi arambwira ati rero ndarwaye kandi urabizi ko wansize njyenyine ndambwira mama nakubwiye ko egzita nizisohoka amanota nasohoka aribwo uzampamagara kumpamagara mbere rero ntabwo byakunda mpitamukupa arongera arampamagara nk'ejo noneho ahita ahamagara anko arandegera agataha inje nk'uyu munsi nk'ejo mbona abantu baraje
kumbe yahise ababwira ko nageze ute nahageze waje bitambona haje umusaza haza n'undi muhungu muremure bari batatu baraza ati bite ni byiza makuru nimeze ati twatuje gufata irembo none turi kubona utari kutwemera njya mu nzu turaganira numva bagije ku kiganiro cya sport ndahaguruka bahagurutse ati uhaguruka ni wowe turi gushaka kandi ntabwo uri buducike tuje kukubwira ibintu bijyanye na sport ahubwo niba ari bya sport ntabwo byakunda urabona kugira ngo banshobore baje bazanye imyenda baza bazanye inkweto n'amakabutura n'imipira n'amasengeri byose urumva nta hantu nari kubakwepera turicaye turaganira ati rero turashaka kugufasha tukagutoza nane sport tukagushakira n'ikigo nutsinda nta kibazo none natsindwa tuzashaka ukuntu tubigenza ndaga ni ibintu bya sport ntabwo mbikunda uzabikunda ati niwe mukino ubundi wumva wakina ndavuga ngiye siko nta mikino nzi ko nanjye nabona bakina namenya ari uwuhe atari volley basket nta na kimwe nzi mva kugira ngo mbahakanire byarangoye birangira mbemereye ngenda barayisize baragiye barambwira ati rero kwa gatatu kwa gatanu kwa mbere uzajya uza muri sevetsi akwitoza umunsi wa mbere nagarukiye ku kiliziya nicara ku kiliziya amasaha ageze ndataha mama ati se wakoze nakoze narananiwe umunsi wa kabiri umunsi icyumweru kirashira bahamagara mama ati se bite umuntu ko ataza mama ati kujya umbwira ngo ujyayo bimeze bite mama ntago najyayo bazaze bafata imyenda yawe ntago najyayo mara hafi barandeka ukwezi kurashira ukundi kwezi wa musaza none haza wenyine arampindahinda tumva bizakugirira akamaro bizakugeza aha mu rugero rwa bari abahungu Jimmy Gatete wakinye football ambwira ati urabona Jimmy Gatete urabona ahantu yageze Migi wo muri APR urabona mbese ntangira kubyumva ariko nkabyumva ntabyumva nyine njyayo urumva uwo mwaka warashize 2019 mpita ntangira noneho kujya mu kibuga bakina amashi nanjye nyine haba amace nkajyamo basa nk'abantinyura baninyura mu mezi nk'atanu umutoza ahita ambwira ati wowe APR iragutwaye nkurikije uburyo uri gukina ubona ubishaka bikurimo APR izagutwara kandi koko byarangiye koko tugiye guhura na APR urumva byarangiye tugiye i Kigali Sevens ikina na APR abatoza barambona atavuga turiya mwana w'umukobwa turamushaka bankoresha imyitozo noneho irenze abandi barasozaga bakajya muri etide njye ngasigara nkora noneho nanjye biza kurangira bigize gute bingiyemo mbaza icyakurikiyeho rero ya basket ntabwo nayikomeje hahise haturuka abandi bantu ku ruhande ba vole baza batumwe nande na Paul na Ntuza na Bitoke baraza tumva rero turagushaka mukanjyana he muri fore ntabwo bishoboka njye ndi gukina basket mujyane muri fore ati iriya nta mafaranga arimo nta n'umusaruro urimo wowe fata ukujyane ndabwo ntabwo bishoboka rwose mu ndeke noneho baza kunsanga ku ishuri ahantu nigaga baraza banjyana hano kuri apikire ngo tujye gukora test mbabeshya ko mama ntaho hari kandi ahari ariko bamaze kuzabimenya arantuka noneho bansabye nimero mbabwira ko nta telefone mfite bansabye mama mbabwira ko ntayizi birangira bayibonye barayitwara hari umugabo nyine uwo mugabo wari wabarangiye yarazi mama mu kwa cumi na kabiri kwa bibiri na cumi baza kubamagara muri ekipe nasiyonali i Butare njya muri lokali kwa kundi mugenda muri abakinnyi mugatambuka ku batoza harimo abo baba bazi n'abo batazi ngiye bahise bamenya izina gusa ati niwe Piyoreta w'Imusanze umukobwa muremure urumva birangira gutyo imyitozo turayikora turataha icyo gihe natahanye n'amafaranga menshi 80 kubera yari 50 n'andi yo ku ruhande bagiye bamo turataha tugeze mu rugo babwira mama ati ntago azongera kwiga i Musanze bahita banshakira he Saint Joseph i Kabgayi nkiga imyaka ibiri nkinira ikigo ariko ubwo nubwo nakinaga vole ntago ariyo gusa naje gukina gusa bahise bantuzana netball nkajya nkinira ikigo urumva igihe ikigo cyakinnye bakinnye netball yasohotse nkajyana nayo igihe vole yabaye nkajyana nayo nkakina igihe basket yakinnye kuko imikino yose nari maze kuyimenya ndi umusitari cyane baza no kunyigisha cricket urumva nta mukino n'umwe ntazi ni muri ya myaka ibiri
mbona ntago biri kugenda neza ndagaruka ngaruka imusanze ngarutse imusanze wa mutoza aravuga ati rero ubwo wagarutse reka nongere gufate arongera aramfata wa basket turitoje 2012 haza kuba lokale hano muri Ezire y'ukwezi turayikora kwa kwezi kurangiye bakora selection y'abantu bari 8 bagomba kujya Kigali bagahura n'abandi hakazavamo 3 bajya muri equipe nationale urumva nandi kumwe n'abantu bagufi ariko bazi gukina nabareba nkabona bo bakuriye selection nabo bambona bakabona nkwiriye selection ndavuga oya hani ibintu byo kuvuga ngo ndi muremuri biki ntago bikora reka dutegereze kubwa amahirwe mbona mbonye selection ya hano tujya Kigali harimo n'abatoza bavuye hehe muri NBA hari n'abatoza bakuru cyote yange barankoresheje ikintu kitwa umwitozo bwa butesi bwose bumvamo na bya birayo by'umusaza byose bimvamo ndakomera cyane kuko icyo gihe wabonaga kwiruka wapi ariko byageze nyuma noneho nkaba nakwiruka arere tour ikibuga mpita mbona nyine dukora baza gukora twamaze amezi 5 muri ayo mezi 5 finali nibwo bakuyemo babandi 3 bagomba kujya muri equipe nationale icyo gihe hariho ministre wa sport witwaga Gande wa 2012 ntago mwibuka izina bari bakoze stage urumva twe twicaye hejuru abandi bari guhamagara bari hasi bahita bahamagara ngo tugiye guhera mu ntara y'amajyaruguru abantu babaye nominated nyine batsinze aho nari nicaye igituma kirakuta ndatashye ntago bari bumpamagare muri selection ngiye kumva numva ngiye umuntu bahereyeho ntago wakumva umuntu ukuntu nabaye amaguru yaratiti ibinyabirafata numva ntago bishoboka barampamagara ndagenda bahamagara n'abandi 3 abandi barataha biza kurangira nyine mbonye equipe nationale nyikinamo imyaka 4 ine se gusara ni nk'itanu 4 muri ya myaka 4 rumva hano nahize na ubwo nari ndi mu wa 3 bitajya mu wa 4 baza biza kurangira bampinduriye bahita banjyana hehe I Kigali urumva aho nigaga muri apase nkava ku ishuri njya muri sport ava sport subira hehe mu kigo ubwo nationale yacu isa nkaho ivuyeho haza hiya bato ba 13 17 ngiye mpita mbona apeli mpita njya muri apeli birangira nyine ubuzima buhindutse ninjiye muri apeli mbona ni byiza mbona bimeze neza agashahara gahari ariko nyuma biza guhinduka agashahara karabura I mean n'imyenda ntago nayibonaga ntago nari nsigaye ntakibona n'imyenda ya sport n'imwe tuza sport kaga ukene bwa equipe se uko nabonaga bisaba ngo niba ufite arya naba agent nabake uyu muntu ubu ufite umukinnyi umu manager bisaba ngo ubu ufite wa mu manager wawe aho ngaho ajya kwitaho kuko niba nta muntu ufite barita kuri ntuza kuko we hari akantu bamukuyeho hanyuma rero iyo niyo mpamvu wahise ubivamo kuko muri iki gihe ntabwo urimo gukora twagendanye iminota mike cyane utangira kunanirwa baje gufata umwanzuro ubivamo completely naravuze reka nihangane nyine umwaka umwe undi mwaka yenda bintu bishobora guhinduka nkabona indi ekipe na 2015 irarangira itararangira tugeze nko mu kwa 7 mbona ntago ndi kubona umushahara abandi bagahembwa twebwe harimo abanyeshuri bwaga kuri koleje nyemeramego babiri bo mu Kinigi babone mu Kinigi nanjye wa 3 nundi wirwaga irwamagana ubwo twari nk'abandi cyangwa 5 tubona ntago turi guhembwa twakina matche bo bakabahereza 20 ibaze kuguhereza 20 uri buvi Kigali ukajya igisenyi kuri koleje na amatike gusa iyo ni prime kuko wakinye ni prime none se ko baguhaye prime ntibaguhe tike noneho ngiye ngo bakabikora ko nigaga kuri apase hafi ndi butegeshe ija 50 bakampa 1000 cya tike noneho na kwa kundi urabona yo mufite match batanga inkweto ni nakinanye muri nationale nkinjira na muri apel nizo nakinanaga match
kandi ubundi ubufite inkweto za tize ukagira n'iza match ukagira imyenda ugomba kwambara muri tize ukagira n'indi myenda yo kwambara muri match siko byari bimeze ubwo nabonaga jezi nyine hari match kandi nabwo agatebe nda nka karyo beci narayiriye hafi nk'imyaka ibiri ibiri ndayibye ariko udashoboye se cyangwa nuko utari ufite umuntu ubikugiramo ninde se ari kubingiramo kuko n'uwari ubishinzwe ko yabaga hanze uwari unshinzwe yabaga hanze ntabwo yari ahari none ndimwe nza kubaza kapiteni ndamubaza se gute turangiza gukina match ntibaduha amafaranga ati nanjye ubwanjye ndi kapiteni wanyu ariko kubona amafaranga nayabonye hashize imyaka ine ati muri apeli ntabwo uza ngo uhite ubona amafaranga ako kanya ugira igihe cyo kwicara ku ntebe bench ukazagira n'igihe cyo gufata amafaranga ati mutuze rwose ayo muzajya mubona nayo ubundi wabaga yenda sinzi ukuntu byagenze baduhaga bitanu buri muntu bitanu havuga ati reka ngewe mbyakire niga hafi ese n'abantu biga kure nk'umuntu uri rwamaganira amuha bitanu bimumarira iki noneho umutoza rimwe ari naho naje kubireka arambwira ngo kuko noneho ngo ubungubu usigaye witabira imyitozo ukaza nzajya nguha 15 uzi namubwiye nabwo n'umukozi wo mu rugo ntabwo agenga 15 ukifata ukambwira maze imyaka ibiri ugiye kujya umpa 15 n'umukozi wo mu rugo ubungubu ntabwo wamubona ngo ahembwe 15 nk'ejo dukoze imyitozo banyematike ngo yabaye make basize make umunsi wa kabiri tena uwa gatatu ndapowa dukina imikino ibiri ngo urabona ngo match yabe ntabwo wayikinnye ngo iyi ya kabiri nayo ntabwo twahita tuguha amafaranga bro nahise nta ndazinga saa kumi n'ebyiri nari ngeze i Musanze ntanasezeye nta mutoza nta mukinnyi ndamita ntaha ndazamita nigira mu rugo kugeza na n'ubu ariko baje kumpamagara nyuma bababwira ko bidashoboka Violette reka ngushimire cyane kuba ikiganiro twagiranye ikiganiro kiryoshye hari aho byageze ndaseka hari aho byageze ndarira urababara mbese ubuzima bwawe bwaranzwe n'imvange n'ibirayi no muri siporo birangira nabi no mu rukundo byarangiye nabi ariko nizeye ko Imana ikugutegurira ibyiza ndatekereza ibyo the best is yet to come byabaye kugira ngo nyine ibyo byaratambutse ibigiye kuza birarenze ibigiye kuza byo birarenze ariko ndizera ntashidikanya ko hazabanza gikwe reka tubitege amaso gishobora kuzaza muri kuzima uwo munsi uzabe wakoze ngiye gutangira kurya umunyu hanyuma mu gusoza agira icyo ubwira abantu wenda ubasezera badukurikiye ariko njye ndagushimira cyane ko babanye natwe ariko nkwizeza ko abahungu bose ntabwo ari kimwe abasore bose si kimwe uzabona urenze uwo mujepe ndahera kuri uriya kuri kameramani wacu kameramani reka tunashimire bamwita Chris ntabwo byavamo bamwita Regalo ariko umwe na metero 32 ntekereza ko atamwemera ntabwo ntabwo byakunda usanga we rero usezera ku bari badukurikiye bye ntakubwira ko bakunda se ndabakunda cyane turi kumwe aribo n'abamujepe oya urabona ntabwo mukunda kandi buriya yaje wahita uba wika oya ntabwo byakunda byasaba ko abanza kwisobanura nitwa Uwizera Alice nibereye ahantu muri Ariera moteri ahantu haranshimishije cyane buriya haba umutekano uhageze wese arisanzura kandi ibyiza nahabonye bitandukanye n'ubundi bukabari n'amahoteli ntabwo bariganya ni ahantu heza nishimiye nibiba ngombwa nzazana n'abavandimwe banjye tuhasohokere buriya muri makeya hari ikintu nahabonye gitandukanye n'utundi tubari duciriritse haba isuku haratuje hari ibiryo byiza buriya muri makeya n'abandi bumvise ibi bintu turi kuvuga baba maso bakazaza bakayigerera bakareba nageze muri gare bandangira ko hari New Ariera Motel ubwo rero barayindangira bambwira ibyumba nari nkeneye ko ari byo bafite ubwo barahangeza yego narahageze ibyo nari nkeneye amazi ashyushye mu bwogero n'igitanda cyari gifite metero 1 na 80 kuri metero 2
bafite n'inzitiramubu ibyo nari nkeneye n'ibyo ngibyo narabihasanze ubwo mpita mpaguma ubu mamaze ukwezi hari umucoma rwose ubimenyereye bafite ifi nziza bafite n'inyama bita brochette bita igiti rwose nasanze byose bimeze neza ku buryo nahamaze n'ukwezi ubwo urumva rero ko nari mfashwe neza ndetse no kuza ku mucanga no ku mazi ngenturuka mu Bufaransa ubwo rero abaza bose ubwo nzagera nanjye nzabakorera ubuvugizi birumvikana kuko n'ubutaha ngenzanagaruka da kuko bafite n'ubwakizi bwiza bafite kuri reception yabo na nyirayo rwose mama Scovia ni umuntu ujijutse uzi kwakira n'abakiriya neza.